Ngo okay, murakaza neza kuri YouTube channel yanyu ya Official. Aka kanya rero tugiye kureba ijambo ryakunzwe gukoreshwa n'abatari bake cyane, ryo kuvuga ati wowe ubwo uri mu bwoko bw'abashi, kuvuga ati ngo abashi bakunda abakobwa, ngo abashi bakunda amafaranga, ngo abashi barakora, ngo uwo mushi yakoze ngo haca uwambaye, kavuga ati abashi barakora n'abakozi beza cyane. Ubundi tugiye kureba se iri jambo riremewe n'amategeko y'u Rwanda. Tugiye no kureba bamwe mu bahanzi b'ibyamamare bazwi cyane bivuga ko baturuka muri ubwoko bw'abashi. Ubundi mbere yuko dutangira iri jambo abashi, katubanze mbaze ngusomere rino jambo, banze uryumvire ikire mu mutwe, turaje turigarukeho. Iri jambo abashi ryagiye rikoreshwa mu buryo bw'irondaruhu cyangwa kwita abantu amazina ashingiye ku turere bakomokamo, cyane cyane abaturuka mu turere twa Rusizi na Nyamasheke cyangwa iburengerazuba bw'u Rwanda. Wabyumvishe ko abantu bitwa abashi ari abantu baturuka muri Rusizi na Nyamasheke, niho hantu byagiye bitangira, niho hantu byatangiriye. Ubundi ukajya wumva ngo uri umushi, wavuga ko uri umushi bagahita bamenya akarere uturukamo, kaba atari Rusizi kakaba ari Nyamasheke. Ibyo bintu rero leta y'u Rwanda yaragiye irabikurikirana, basohora iri tangazo. Leta y'u Rwanda ntiyemera ikoreshwa ry'amazina nk'abashi, abakiga, abakonyine, abazirankende n'andi mazina nk'ayo ngayo, kuko bica ubumwe bw'igihugu. Ayo mazina ubundi iyo uvuze umuntu ukamubwira ati ngo wowe uri umushi, wowe uri umukiga, uba uri guca ubumwe bw'igihugu. Wabyumvishe rero, twirinde gukoresha aya mazina. Hari igihe ushobora kubwira umuntu ngo ni umushi, wowe ukabifata nk'ibintu bisanzwe, gusa wabivuga mu bantu cyangwa se mu bayobozi bakaba baguhana, bakaba banagufunga, ukaba uvuga ati ngo uzize ubusa, kandi koko ni ibintu byatangajwe na leta y'u Rwanda, bimaze n'igihe kinini cyane bivuzwe, ukavuga ati ngo umuntu ni umushi, wowe uzi ngo ni ibintu byoroshye. Oya. Noneho tugiye kureba ibyamamare bituruka mu burengerazuba nyine, aho ngaho muri Rusizi na Nyamasheke n'akandi gace bita ni muri Kinyaga, no muri Kinyaga. Uwa mbere, icyamamare cya mbere tugiye kureba bakita Joshua. Uyu muhungu muri kureba aho ngaho imbere bamwita Joshua Mpayimana Joshua. Ubu ngubu nawe yaturutse muri tuno turere mu karere ka Rusizi. Ni umuhanzi nubwo afite indirimbo zitaramenyekana, ntabwo arazisohora kuri YouTube channel yiwe, gusa ni umuhanzi arakomeye, akora indirimbo nziza cyane zikanakundwa n'abo mu rugero bangana nyine aho ngaho muri karitsiye. Ntabwo aratajya gusohora izo ndirimbo nyine, aracyayubaka. Ku mwanya wa kabiri rero dufite uwitwa Senderi International Hit. Muramuzi cyane Senderi, amazina nyamukuru nyine ni Senderi Eric, muramuzi cyane, ni umuririmbyi ufite indirimbo nziza cyane, nawe akomoka mu karere ka Rusizi cyangwa se muri Rusizi. Umuhanzi wa kabiri rero ni umuhanzi ukomeye cyane, afite indirimbo nziza cyane, twamukunze muri Afrobeat by'umwihariko, ni umuhanzi Chris Easy. Uyu muhanzi Chris Easy, izina rye ry'ukuri nyine ni Christian Ndagijimana, niryo zina yahawe n'ababyeyi, nawe avuka i Rusizi, ndetse akunze kuharirimba no kuhamamaza nyine. Umuhanzi wa kane rero tugiye kureba bamwita Danny Vumbi. Uyu Danny Vumbi ni umuhanzi uzwiho cyane indirimbo nyine zirimo ubutumwa n'ubuhanga mu mirongo yiwe. Izina ubundi rye nyamukuru ni Daniel Tuyisenge, kandi akaba akomoka nyine muri buno burengerazuba, mu gace nyine aha ngaha muri Nyamasheke, we niho avuka, mu karere ka Nyamasheke niho avuka. Umuhanzi wa gatanu rero Tom Close, nawe muramuzi cyane, amazina ye nyamukuru ni Thomas Muyomba nyine. Uyu nguyu wehe rero akaba nawe ari uwo muri Nyamasheke. Uwa gatandatu rero bamwita Gakire Darius, ni umwanditsi w'ibitabo by'abana ndetse n'abantu bakuru nyine. Uyu nguyu yarazwi cyane, we ntabwo ari umuhanzi nyine nk'aba ngaba twagiye tuvuga hejuru. Okay, rero reka dusoze gutya rero. Icyo inama iri muri iyi nkuru rero, nagira ngo mbabwire ko nuwumva umuntu uvuze ati, cyangwa wowe nubwira umuntu uti ngo uri umushi, uri umukiga, wowe kuri wowe uzumva ko utamubwiye nabi, gusa ibyo bintu uzaba umubwiye nabi, ndetse n'amategeko y'u Rwanda arabihanirwa. Ndabakunda cyane rero, reka gukora subscribe. Nta mungu wanyu, iradukunda Jiva. Ciao ciao.